Rwose yarabatoje, rwose yarabatoje. Iyizire, iyizire, ndabizi barakugora, ndabizi. Iyizire rata, iyizire mwana, iyizire mama, mama, kira, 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 mama, mama, kira, kira mama, kira kantu, kira kwera mama, kwera. Yego rwose, amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane. Arushije Shami. Shami rwose yari, ariko Simba yarashagawe cyane. Simbi yarashagawe cyane. Simbi. Rwose byiza cyane. Yereka mubezeho rero. Nk'uko umusangiza w'amagambo bivuze, nibyo koko mwaje hano muri runo rugo, babivuze cyari kibazanye, sinsubiramo. None n'ikibazanye hano uyu munsi kutwereka urwunguko, reka byo nongere bisubiremo urwunguko mwungutse. Burya iyo umuntu ari kubaka urugo, ashatse kubaka urugo, iyo amaze gushyikirana n'uwo warwubakanye, ikindi ashaka gukurikizaho ni igihe yumva ashaka. Iyo amaze kwishira ko amaze kubona umugeni, yamaze kumwuza, ikindi ashaka gukurikizaho yumva cyakurikiraho ni igiki? Ni igiki? Reka nkibabwire. Urubyaro. Iki wumva wakurikizaho gikurikira kuba umaze kubaka urugo ni uku Kubyara. Kubyara, ni ukubyara. Ibyo byombi rero Imana yabidufashijemo, yabibafashijemo. Abana mwabyaye, uruhande rumwe, reka mbanze guhera yenda kuri mama w'umwana na papa w'umwana, ni abanyu, ni abanyu, ni abana banyu, ni abana bacu, ni abana b'umuryango, ni abana b'igihugu. Aba bana mwabyaye harimo abashobora kuzamera nkamwe cyangwa se yenda bakanisumburaho, uko Imana igenda iha umuntu impano ze. Aba rero babashimye, kandi aba bana n'ubundi aho muri iwanyu hariya Kigali n'ahandi hirya mu burasirazuba hose muhafite umuryango. Aba bana rero nabo muri uyu muryango mukomokamo bafitanye isano, aba nyirakuru, aba se wabo, aba nyirasenge, uwo muryango mukomokamo, aba bana bamaze kugirana amasano nabo. Natwe rero uko turi hano, uko muri hano, hano iwacu, abana mufitanye amasano, dufitanye amasano. Eh? Bavuga se ngo uyu bapfana iki, uyu bapfana iki? Mwese uko muri hano mwese mufitanye isano n'aba bana. Akaba ari byiza rero kuba twarungutse umuryango wa hariya ndetse n'uwa hano. Baza hano bitwa kwa sekuru, hari n'ahandi bafite kwa sekuru, hari aha bafite kwa ba nyirarume. Hari n'ahandi bafite kwa ba se wabo. Ubwo rero ukaba Imana twayishimira ko ibyo byombi uko mwabyifuzaga, twabyifuzaga, byagiye bikurikirana. Tubashimiye rero, twashimiye Imana cyane ko yashoboye kubidufashamo. Ikindi nashobora kubabwira ni uko kuba mwaje hano, ni ukuvuga ko njyewe mfite akaguru kamwe, ariko aba ngaba aba muri hano, bari hano, imiryango iri hano nabo bafite amaguru, bafite amaguru, bafite. mwaje hano nabo bafite ubushobozi bwo kugera iwanyu aho mwaturutse mu miryango yanyu, nabo bakababona, bakabishimira nk'uko natwe tugiye gute tubishimiye. Sibyo? Twabishimiye pe. Ndimo ndamwenyura nkabona ari ibintu biryoshye. Si uburyohe? Uryoherwe n'ibyo mudusanganye, uryoherwe na ntabwo se ko atari ubwiza mudusanganye, ko twaryohewe n'ubwiza bwanyu se mwe? Natwe rero muryoherwe n'ubwacu bwiza mudusanganye. Ubundi biracyakomeza, reka bigabanyije gakeya, nitugera ahandi turongera yenda, nako si yenda, tugera ahandi hantu turaganira, ariko tube tuvuye no kuri iyi ikenya ryiza. Ariko twangaga imvura, izuba ryo mureke turikunde, kuko mwabonye hari ahantu mwanyuze. Iyo imvura igwa haba hari kuzaba urutonde rwacu igasubira hahandi nta nzozi nabwiye ngo umuntu uzamubona imvura itonyaga ntazagire umuntu uzana inkweto nk'izi, uzazane bote bote. Oya, murakoze cyane. Uyu musaza arakoze cyane, arakoze cyane, n'amashyi menshi, n'amashyi menshi cyane. Murakoze, ibintu bikomeje kuba byiza, bikomeje kuba byiza. Mu by'ukuri umuryango mugari wa Gaburiyeri, umuryango mugari wa Gaburiyeri rwose, ndagira ngo muntwerere dushimire muzehe ku gikorwa cyiza cyane. Ati abana murabanzaniye, ariko ntabwo ndabareba gutyo gusa. Sinzi uburyo nagiye mbona afata icyo bita viza, umwe umwe wese yamukubitiye viza yiwe arayimushyikirije. Mu ntwerere dushimire uyu musaza nuko yagize neza. Mu by'ukuri none rero y'umuryango na rero yizerwe, ubutumwa urabushohoje, urumva rwose. Noneho tugiye gusaba uburyo dutereta uburyo hano twahiguriye, tugiye gusaba umuryango mugari bakwinjize mu muryango. Nanjye nubwo nari naragiye ngiye ku kazi, twigumire hano duce ingando rwose, bapfe kujya baduhemba. Hari ikibazo? Imana iguhe umugisha. Yego, urakoze cyane nyakubahwa Mubirigi. Cyagiye mu kanya, burya ijambo twari turivuze, ariko abantu bakibaza bati ese abo bana se baje kwerekana bari hehe? Nguko none abantu twese dushize amatsiko. Mwababonye bano bana? Mwabonye? Ariko murabona ko ari ibintu byiza cyane kubona abana basa batya bakomoka ino ku Murehe. Si bakeya se basa nk'aba? Ni bake basa nk'abo. Bafite n'abo bakomokaho, sibyo? Kwa sekuru bariyo, ariko hose bari Ari iriya, ari na hano, urumva ni ibintu byiza gusa. Ni ukuri urakoze cyane, abana muratweretse na mutwe abayisibo niho iri hano yose nayo irabyishimiye, yishimiye aba bana rwose, ni byiza cyane. Kandi muzakomeze n'ubutaha tuzongera tubone ibirori nk'ibi, hazongera havuke n'abandi, nta kibazo rwose. Ibyo kubareresha birahari, nta kibazo dufite. Murakoze rwose. Murakoze, ndanezerewe. Jyewe ubwo nari mpagaze hano cyangwa se nagiye nitegereza.